hari hari abakunzi ba misita joyini na tivi nk'uko dusanzwe tubagezaho amakuru gatanu kuri gatanu nk'uko rero twiyemeje ko tuzajya ku gihe kandi kimwe nk'uko tutatizi tubatengwa reka tubanze tubibwire ahasigaye tubone ubu bagezeho amakuru yizewe kandi kimwe nk'uko tuzajya duhorana uko mubishaka bishaka wundi undi amakuru ni misita joyini na kimwe nk'uko nta kijya gihinduka kuri misita joyini na TV mwebwe icyo musabwa ni ugukora ibyo twababwiye hasigaye ubundi tukajya genda natundukwa cyane kimwe nk'uko natwe tujya tubibona ko mu mudukurikira kandi ujya umuco wo gushima ni mwiza kandi tukanashimira n'abasanzwe badukurikira n'abasanzwe batwandikira aho batari kumva neza tukabasha kwikosora ndetse kimwe nk'uko ikintu twabizeza ni uko nta handi muzijya musanga amakuru y'izo cyangwa se cyangwa se mashyashya ni kuri ni kuri isheni ya misitar joinda TV asiga bundi tukagendana tsanukutsaanu reka amakuru ya yacu tuyahere mu gihugu cya burundi aho ingabo za burundi zafatiwe mu gihugu cya uganda ziri kumwe n'ingabo za kongo ari nabwo zari zifite umugambi mubi ndetse zikaba bakaba baje guherekezwa n'indege yari iri mu butasi bashaka kujya bamenye uburyo igihugu cya uganda uburyo cyaba giteye cyangwa se cyaba kiri ndetse baje gutangaza amakuru atari meza ku gihugu cyayo cya kongo ubwo bari bamaze gufatirwa mu mujyi mukuru wa kampara ari nabwo haje gufatwa ingamba zikomeye cyane ndetse bakaza gutabwa muri yombi ahasigaye ubundi ibintu bikagenda biba amayobera wakwibaza impamvu ingabo za faridese ndetse inyeshyamba zimwe e, na zimwe zitangiye kugenda zifatwa bihugu hirya mu bihugu bimwe na bimwe hirya nohi ndetse bikaba bimaze kuba amayobera matagatifu ndetse n’agaterera nzamba, ndetse ubungubu kuri izi saha ibintu bikaba bimaze kurenga urugero mu yandi makuru tugiye kubagezaho ni uko mu makumyabiri na gatatu mu migwanire yayo itigeze ifatigwa mu ikosa ribi cyangwa se ibashe kurwa muri maka kimwe nk'uko ibintu bitangiye kugenda bidogera ndetse uyu mutwe wa emu makumyabiri na gatatu ntabwo washidikanya ko ugeze ku rugero rwiza ruri gukina iyi nambara aho kisekedi ameze nka aho byamuyobeye ndetse ubu akaba ari gushaka igisubizo muri we akakibura ntiwashidikanya ko batangiye kuzana amavangura yaba mu bigo cyangwa se mu baturage cyangwa se hamwe na hamwe ko ubu ngubu bari kwigisha urubyiruko ko ko igihugu cya congo cyaba cyangwa n'ibihugu bituranye kandi bikaba byaraje guhitamwo ndetse no gufata umwanzuro wo kubyangisha uru rubyiruko rukiri rutoya ndetse bikaba byararangije kugera mu mashuri aho ubungubu bimaze kuba nk'aho bari gukina filime amajoro wiri ubwo yatangazaga aya makuru ndetse n'ibindi yaje gutangaza biturutse mu mutwe wa emu makumyabiri na gatatu ndetse akaza no gutangaza igihe waje gushingirwa ndetse n'igihe wafashe ibyemezo kugira ngo ubashe kwiyegeranya intwaro cyangwa se babashe kwitabara mu buryo bumwe cyangwa se mu bundi n'uko waje gusohoka itangazo ryavugaga ko aba abantu bub bo muri ubu bwoko bagomba kwicwa bose bagashyira mu gihugu cya kongo kimwe nk'uko nabo bari bakeneye ariko bakimara kumva ayo makuru nuko bamwe na bamwe bahise babimenya baba bari mu gisirikare cya faridese ahasigaye bamwe bakarya bavamo bitonze ndetse ugayoberwa n'ahantu baje kurengera ari nayo mpamvu baje kwikosa anya bikarangira havuyemo igisirikare cya m makumyabiri ndabanza kubibutsa kandi nkanababwiza kuri ko izi, izi ngabo za m makumyabiri na gatatu ko zitwaga mbere ubwo bari bagitangira gushinga iritsinda tsinda ryo kwitabara nibwo bari bafite irindi zina rishyashya ari nabwo baje gutsindwa igaye ubundi bakaba bacogoje akadurvayo muri iki gihugu bwo baje kwikusanya ahasigaye ubundi bakarema itsinda rifatika ari nabwo bashatse ijambo biita ndetse baza kwita M23 ubwo mu rurimi rw'amahanga icyo ngicyo icho, akaba ari igifaransa ndetse ubwo byamaraga gutangazwa ndetse isi yose ikimara kubibona ndetse ikimara no kubyumva n'ibihugu bikomeye byo hirya no hino bakimara kubitangarizwa n'uko bavuze ati noneho aka kongo karashobotse ubwo hatangiye gucikamo amacakubiri arenze ukwemera ndetse nibwo bavuze ko ubu noneho bagiye kurwana inkundura nibwo batangiye kurya batera akaduruva yo gakomeye cyane ubu ntiwashidikanya ko ubu muri aba basirikare babashije gufatwa ndetse perezida kisekedi akaba yabiburiye igisubizo ari nayo mpamvu ubu ari mu mayobera akomeye cyane ubu ikizi kabazaje gufatirwa mu gisirikare cya eopedefu ariko byose bizakubura irengero ryabyo gusa n'indege bari barimo bagenda bakurikira ndetse igenda ifata n'amashusho mu muhanda cyangwa se mu bihugu bimwe na bimwe wohereye nko mu gihugu cya Uganda bwo yari iturutse ku butaka bwa Congo ku kibuga cy'indege cya injeri ni uko byaje kuyipfira ubusa gusa ntibabashije kuyihagarika ari nayo mpamvu yabashije kusa nk'aho ikomeza urugendo ubundi ikerekeza muri isafo y'afurika ndetse ari nabwo yaje gukomeza ubundi ibintu bitangira kuza agatereranzamba ndetse n'amayobera akomeye cyane nk'uko rero dusanzwe tubagezaho aya makuru n'uko uyabagezaho nta wundi ubashishikariza gukora sabone cyangwa se sabusikorabe sheya komenti hayike ubundi tukagenda na tsanu nk'uko bisanzwe ayandi makuru tugiye kubagezaho mu gace ka iguma ibintu byaje guhindura isura aho buri muntu uwo ari we wese yatangiye kuriya yiyambaza bamwe na bamwe ko bagira icyo babikoraho hatagira igikorwa nuko hatazaboneka amahoro muri iki gihugu cya kongo ndetse bikazanafatirwa n'ingamba reka amakuru yacu tuyasoreze hano kimwe nk'uko tugiye kubazanira ayandi mashyashya nta wundi wari ugiye kuyabagezaho ni misita joyinda kimwe nk'uko